Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakozi ba radio inkingi basuhuje turi ku cyumweru ku itariki ya 18 y'ukwezi kwa kane muri 2021 ngiye kubaganira ku gitabo maze iminsi nsoma cya wa mugabo witwa Charles Onana. Ngira ngo abakurikiye mwese igitabo cya Charles Onana mwarakibonye kitwa Enquête sur un attentat Rwanda 1694, no kuvuga ati amatohoza kwihanurwa ry'indege irandege ya Perezida Habyarimana yamanuwe ku itariki ya 6 y'ukwezi kwa 4 muri 1994. Ni igitabo rero kirimo gihishura amayobera menshi yerekeye ihanurwa ry'irandege. Ngiye kubabwira muri make ibintu byinshi bitashyizwe hanze biri muri iki gitabo, kuko burya barabivuga ariko ntabwo ahantu hose Nyankete bakoze ibyo bagiye bavuga n'ibyo batavuze. Ibyo batavuze nibyo byinshi burya kandi byerekana ko bituma umuntu yasobanukirwa n'amayobera y'iyi ndege. Mu mayobera rero y'iyi ndege Charles Onana, kubera ko ari umushakashatsi nyine ubifitemo uburambe kandi si ubwa mbere yandika ku Rwanda, yigeze no kwandika ikindi gitabo kitwa Le Secret du Génocide du Rwanda. Le Secret du Génocide du Rwanda rero yacyandikanye n'umugabo witwa yacyandikanye na Mushahidi. Aga burya Mushahidi mu byazira harimo ibintu byinshi, hashobora kuba harimo n'iki gitabo, kuko muziko Charles umuntu wese wandika kuri uyu mugabo witwa Paul Kagame hari igihe nyine atabitoka. Iki gitabo rero Charles Onana yacyandikanye na Mushahidi mu 2001, nacyo ni igitabo gihishura ibintu byinshi kuri Jenoside yakorewe Abatutsi. Nawe afite uko abibona, nacyo muzagishake, ni cyo mu 2001. Ndetse Charles Onana yanditse n'ikindi gitabo aho kritika ubucamanza mpuzamahanga, ubucamanza rw'Arusha. Burya Arusha naho habaye ibintu, urabona arandika ati Le Secret de la Justice Internationale, aha ngaha ni Enquête truquée sur le Génocide Rwanda. Muzi ko muri urukiko mpuzamahanga baravuze bati ibintu byerekeye indege ntibitureba, ariko ona nawe avuga ati birabareba, ahubwo agasesengura akerekana impamvu batabyitayeho. Afite n'ikindi gitabo aherutse kwandika na none cy'umutumba kitwa Rwanda la vérité sur l'opération turquoise, nacyo ni igitabo kinini cya Charles Onana, nacyo muzagishake. Yerekana ibyo Abafaransa bakoze n'ibyo batakoze mu Rwanda, nacyo ni igitabo gishimishije cyane. Ndetse afite n'ikindi n'ikingiki rero, iki nacyo aravuga ati Silence sur un attentat au scandale de Jenoside Rwanda. Ni kuvuga ko ibintu by'indege ntabwo ari ubwa mbere abikozeho ubushakashatsi, aka ni agatabo gato yari yaranditse mu 2005, ariko iki ngiki nyine cyeje ubundi cyo nirurangiza, kubera ko ashyiramo ibintu byinshi cyane. Nibyo ngiye kubabwira mu magambo make, ntabwo igitabo cyose wagisoma, kuko igitabo murabona gifite amapaje hafi 550. Ni igitabo kinini cyane rero, ku buryo ntabwo wakivuga mu minota mikeya dufite. Icyo nshaka kubabwira muri iki gitabo ni uko Charles Onana yageze ku nyandiko nyinshi twebwe tutagezeho, ndetse abantu benshi batazi. Izo nyandiko rero nizo ngira ngo mbabwire muri makeya, murebe ukuntu Onana ari umushakashatsi. Hari ahantu mu mapaje y'inyuma nyine ibyo bita annexe ahishuramo ibintu byinshi cyane. Yerekana ko ibaruwa ni iy'umuntu witwa Joan Cassier, yari ambasaderi w'Ababiligi i Washington, yandikira uwari minisitiri w'ububanyi n'amahanga Willy Klass. Ni telegramu rero diplomatique, iyo bita programme diplomatique, ni ukuvuga murayibona. Iyi ngiyi rero bayanditse kuri 27 z'ukwezi kwa 4 muri 1994. Ndashaka kugira ngo mbihere umuzi, mbese mbereke ukuntu ibyiriya ndege dosiye yatangiye.
Icyo gihe rero uyu mwambasaderi kubera ko indege imaze kugwa ku itariki ya gatandatu y'ukwezi kwa kane mu 1994 ambasaderi wari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika icyo gihe ngira ngo yitwaga Bizimana yaravuze ati yanditse telegram nawe yandikira ambasade nyinshi ndetse yandikira n'isi yose avuga ko ababirigi ari bo bahanuye indege ya Habyarimana uyu mwambasaderi rero w'ababirigi amaze kubibona yandikiye ministre aravuga ngo dans l'éventualité où vous n'avez pas encore déjà en possession ou bien quand vous souhaitez des décisions différentes d'autres textes similaires, je vous fais tenir la note diplomatique que l'ambassade. Alors, vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, note diplomatique ambassadeur au Rwanda Washington yatangaje ati aravuga ko kuko ari note ndende aravuga ati mu gika cya 20 kugera ku cya 30 aravuga ngo hari ibintu bitangaje usanga yereka abantu l'opinion publique avuga ati aravuga ko uko byagenda kose ababirigi bari inyuma ye iri hano rwa ry'indege ya Habyarimana ibyo rero hari icyo gihe hari ministre Willy Classe ni note diplomatique murabona ko onana yigezeho ngira ngo nta bantu benshi bari bayizi ariko iyi note diplomatique nyine yerekana ko icyo gihe bamaze rero gutangaza biriya muziku byagenze hari amazi kwicwa ababirigi abakasike bure babirigi ngira ngo n'umbyatumye babatsinsuwe nibyo ngibyo icyo gihuwa cyari kiriho ko ababirigi bagiye bari mu bantu bahanuye indege uriya mwambasaderi rero wo muri wabirigi wari Washington ntabwo ari wenyine wavuze ko abanyarwanda barimo bavuga ko ababirigi arimo bijanditse mu guhanura iriya ndege n'ambasaderi wari Kinshasa w'ababirigi nawe yandikiye Willy Classe ubwo hari ku itariki 29 z'ukwezi kwa kane nawe aravuga ati hano Kinshasa ambasade y'u Rwanda nayo yanditse ivuga ko ababirigi aribo bari inyuma ari hanurwa rya iriya ndege icyo gihe naho yabibwiraga Willy Classe murumva rero ko indege ihanurwa ababirigi baratabaje bati nyabuna abanyarwanda barimo baravuga ko ababirigi aribo bari inyuma ari hanurwa rya iriya ndege ntabwo byatinze rero n'ababirigi bageze aho bashyiraho anketi baravuga bati murebe uko bimeze kuri iriya hanurwa rya ndege hano hari indi raporo yo raporo d'enquête de l'état major de la force belge ni ukuvuga ko ababirigi bashyizeho abasirikare babo muri état major bati mugiye kureba murebe iriya ndege icyayihanuye ariko icyo nabonyemo nuko muri raporo y'aba babirigi yakozwe na Lieutenant Colonel witwa Smith n'undi witwa Park nawe wari major d'aviation w'umuderevu muri iyo raporo icyo nabonyemo nuko bavuga ko misile yahanuye indege turacyari muri 1994 ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa munani bavuga ko iriya misile yahanuye indege aba FPL yari yifite ko bari bazifite kandi ko bari bazi no kuzikoresha ko byose bigaragara kandi ko iyo misile atari ngombwa ko igira cya kindi bayiterekaho cy'ikintu uza ko ushobora kwitwara rwose ugahanura indege ko ni za misile nyine bagomba kuba zitwara ku rutugu kuko baravuga ko utagomba kuyitereka ku kintu bavuga za misile zose zagiye zikorwa n'Abarusiya bakavuga bati byo biragaragara ko ziriya rwose Uganda yari zifite ndetse na FPL izifite iyo ni raporo y'ababirigi y'abasirikare b'ababirigi yo ku itariki ya 2/8/1994 Sharon Onana arongera akerekana indi baruwa yo ku itariki ya 7 yo ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa 7 mu 2023 ubwo icyo gihe uya juge Bruguière yari yatangiye nkete ye yandikiye rero ababirigi bavuga ati nzi ko mwakoze enquête nyinshi cyane ndetse hari n'abantu mwumvise bagomba kuba bazi biriya byihanurwa ry'indege ndagira ngo mumpe ibyo bintu byose kugira ngo nkomeze akete yanjye ababirigi rero icyo gihe ntabwo bamukundiye muri no baruwa sena yanditse ku itariki ya 7 y'ukwezi ku itariki ya 9 kwa 7 2023 yasinywe na Armand Dodeker aravuga ati ibyo bintu ntabwo byemewe mu mategeko ya sena umuntu twamwumvise mu bintu by'ibanga ntabwo rero iyo baruwa iyo document ntabwo dushobora kuyiguha ntabwo byemewe n'amategeko y'ababirigi abantu bagize uruhare muri ya dosiye ni benshi hano hari indi baruwa Sharon Onana yaguyeho ya Alain de Brouwer yari umuntu wa
wakozi cyane cyane muri International Democratic Chrétienne ndetse yabaye na numudepute muri Parlement Européen muri bari abanyamategeko bari abahagarariye Rwanda mu bihugu byunze ubumwe by'Uburayi aravuga rero ati ati Colonel Marshall amaze kwandika igitabo kitwa La Descente aux Enfers Rwanda La Descente aux Enfers niko kuvuga ati Colonel Marshall amaze kwandika igitabo kivuga ko u Rwanda mu kumanuka rwagiye mu icuraburindi avuga ati yibaza impamvu hataba itohoza mpuzamahanga ryo kureba uwahanuye iriya ndege uyu rero Alain de Brouwer yabwiraga yabazaga abadepite ati mumbwire impamvu iyo tsinda mpuzamahanga ryo kugira ngo rirebe icyahanuye indege kuki ritajyaho ni ukuvuga rero ko kandi ko iryo tsinda mpuzamahanga abantu benshi bari baje ntabwo ryize rijyaho ariko turi burebe impamvu reka tumanze turebe ibintu uzabonana yagiye abona kandi bitashyizwe hanze cyane indi baruwa nabonye rwose abantu batabonye cyane iriya bintu byarugwa ry'indege ya Habyarimana rero habayemo inyandiko nyinshi nk'aha ngaha turabonamo inyandiko ya y'uyu mudamu witwa Navatempile yigeze gutegeka ruriya rukiko rwa Arusha aha ngaha rero ku itariki ya 24 y'ukwezi kwa gatatu 2002 yandikiye RONU ayibaza ati nzi ko hari abantu banyu bakoza nkete ku ihanurwa ry'indege ya Habyarimana ndagira ngo mumpe ibyo bagezeho kugira ngo turebe uko iyo dosiye kuko abacaba abavoka abunganira abari bafungiye Arusha barayibaza cyane cyane yakozwe n'umuntu witwa Hurigan ariko icyo gihe ntabwo bayimuhaye baramwangiye n'ubundi murumva rero mbese muri iki dosiye y'indege muri dosiye y'ihanurwa ry'indege ya Habyarimana habayemo ibintu byinshi bigiye bifefeka reka dukomeze turebe hano turabona ibaruwa y'ibihumbi yo ku itariki ya gatatu y'ukwezi kwa kane mu 2003 aha ngaha rero Karara Del Ponte muri ibaruwa yo ku itariki ya z'ukwa kane mu 2003 aravuga ati je Renaud vous informe que j'ai donné une suite favorable à une commission rogatoire internationale datée du 26 mars 2003 du juge Jean-Louis Bruguère envie d'auditionner en qualité de témoin M. Jacques Kambanda sur les faits relatifs à l'enquête concernant l'explosion de l'avion présidentiel. Mon valero Kambanda yarafunze ariko Karara Del Ponte yaravuze ati nemereye juge Bruguière ko yaza gukora nkete akabaza Kambanda. Ubu ngubu byo Kambanda yavuze nibyo babwira nyine ko mu bintu by'indege harimo ibintu byinshi batigeze berekana. Kambanda nawe yaravuze abantu bavuze mu bintu bya muri ihanurwa ry'indege ku buryo juge Bruguière yakoze akazi gakomeye cyane ni nayo mpamvu ngira ngo bamukuyeho nuko babonaga arimo ashaka kwegera ukuri ariko nyine kubera ko bashaka kubizinzika bahise bamwambura dosiye muri iki gitabo cyawe na rero turabonamo n'indi baruwa iyo ni ntabwo ari yavuga kuko hashize imyaka 10 irenga ni baruwa yanditswe ku itariki 5 z'ukwezi kwa 7 2010 aha ngaha rero muribuka ko Rose Kabuye bigeze kumufata mu bintu byo bya dosiye yo guhanura indege bagira bakamurekura ariko icyo gihe muzi ko bamufashe narabasobanuriye ubushize bagira ngo abavoka b'u Rwanda barebe uko bagira muri dosiye nyine kunama Bernard Kouchner yari yabwiye ati muzana umuntu wamufate noneho niba wamufata bavoka baravuga bati umuntu wacu mwamufashe ariko nimureke natwe turebe muri dosiye y'indege ikirimo icyo gihe niko byagenze Rose Kabuye baramufashe noneho haba na komisiyo rogatwari no kuvuga abantu baragiye bajya mu Rwanda kugira ngo bajye kureba icyo gihe ni uriya ubwo Bruguière bari bamaze kumukura muri dosiye hagiye witwa Marc Trévidic aba bantu rero no kuvuga ko iyo komisiyo rogatwari yo kwa Rose Kabuye yaramanutse ijya mu Rwanda n'abavoka be ariko noneho le parti civile no kuvuga abantu bavuga bati abantu bacu bapfiriye mu ndege none natwe nimureke tujye kureba kuko ni komisiyo rogatwari no kuvuga ko dosiye iba irimo abantu babiri no kuvuga ko abantu baburaniraga Leta y'u Rwanda na Rose Kabuye hari n'ababuranira iriya miryango yabuze abawo mu ndege bakavuga bati
niba urwanda rwemereye niba we Mark Trevidique uzajyana n'abavoka baroze kabuye n'abavoka mu Rwanda mukajya mu Rwanda kugira ngo mukora nkete natwe twagombye wabona abavoka baburaniraga iriya miryango nibo banditsi babaro bavuga bati kubera ko natwe turi muri dossier mwagombye kutureka natwe tukajyana natwe tukajya kureba ibyo murakora ntabwo babemereye rero mbese ndagira ngo mbabwire ko muri dossier hajya hamwe ibintu bifefetse bagiye bonye nero muyo ko juge Trevidique yavuye akavuga ngo ngumbanza ngo bidasobanutse ajyana nabivuze ubushize ajyana n'abantu ngo bazi ibintu bya balistique nyine bazi ibintu ngo byo kureye ikintu kigenda mu kirere uko gifata umuvuduko ajyana n'abantu kwiga amajwi agarutse rero raporo yaramunaniye gumba ko yaratekinitse bikanga kuko yageze afata ubu ngo bajyanye ufata amajwi wiga ukuntu amajwi agenda mbese amajwi uwo bita acousticien ni ukuvuga umuntu wiga ibintu bimeze nka nyina mu bandi iyo umuntu avuze ijwi ukumva rirarenga ni ibyo bita acoustique nyine ni ibintu bya nyina mu bandi umuntu rero wabyize yageze aho bavuye mu Rwanda babasanga ntacyo babonye baragenda rero uwo acousticien yagiye mu bageze i Paris baramubwiye bati ibi bintu turabigira dute noneho ngo ajya mu cyumba yakoreragamo akora igerageza ngo yerekana ko misile yarasiwe mu kigo cy'i Kanombe nabyo byasekeje abantu ariko barabyemeye arega burya ni bya bintu ngo uhagarikiwe n'ingwara vuma barabivuze abantu baraseka ariko bageze aho bibaye inkuru nk'aho bayifata mwibuka ko muri dosiye kandi habayemo umujije w'umuspanyol witwaga Andrew Meleres nawe yakoze nkiti ndindi cyane ariko nayo yageze aho iranyonyumba nta wamenye iyo yahereye ntabwo bakivuga nayo yaranyonyumbye ibyo nabyo ibaruwa nayo Charles nayo yagezeho aravuga ati saisine d'Interpol par le juge espagnol au sujet du suspect Charles Kayonga séjourna à Londres iyi ibaruwa ya mu espagnol ni ibaruwa yandikiye Interpol avuga ati nimumfashe gufata Charles Kayonga uri aho ngaho i Londres kuko ari mu bantu nshakisha Charles Kayonga rero icyo gihe yari yaje gutembera i Londres ngira ngo hari ariko urabona ko yijije espagnol uriya André Maroros yari yabwiye Interpol ati nimumufate kuko ari mu bantu bashakishwa sinzi ko ubu ngubwo wenda agomba kuba atagitembera cyane kuko urumva iyo wagushyizeho ikintu nka kiriya cya nkete cye kugufata muribuka ko na Karake Karenzi yigeze kumufatirayo nayo ni muri ibyo ngibyo bya zira za nkete zo kwihanurwa ry'indege ni ukuvuga rero ko inaha i Burayi burya hari ikintu gikomeye cyane iyo ibi bihugu byo muri Union Européenne bisangiye uyu muryango wunze ubumwe w'u Burayi bifite amategeko avuga ko iyo igihugu kimwe gitanze manda yo gufata umuntu gitanze urupapuro rwo gufata umuntu ibindi bihugu bigomba kugikurikiza niyo mpamvu nka Karake Karenzi yaje mu Bwongereza bakamufata n'uriya Charles Kayonga buriya nuko yabacitse bari kumufata ndetse muribuka ko na Kagame buriya yigeze kujya muri Amerika uriya avoka witwa Peter Lindell nawe icyo gihe yashyizeho urupapuro rwo kumufata yandikira uwo bita sherif ahantu hari habereye iyo minsi mikuru Kagame yagiye yiruka rwose baramuga baturafashwe yafashe indege ariruka agaruka mu Rwanda ariko nyine nibyo mbabwira nti Kagame n'igitangaza muri mukapita Erlinder yapfuye kugera mu Rwanda Kagame aravuga ati nabo gushyira muri prison bakufunge bakujyane muri gereza muri uko ko Peter Erlinder yigeze kuza mu rubanza rwa Victoire Ingabire Kagame amukubita umunyururu rwose ugaragara amazi yaramazemo yamazemo amezi nk'abiri rwose iyo ataba umunyamerika ntabwo aba yaranavuyemo nibyo abinjye mbabwira ko umujinya wa Kagame ntabwo asanzwe uriya mugabo arawubika ariko akavuga ati aho nzakubonera nzakurangiza nuko rero yagize Erlinder muri iki gitabo cyabonana kandi tubona mu ibaruwa ya Marie Rose Habyarimana ndetse na Madame Iphigenie Mukamurenzi aho bandikiye Minisitiri w'Intebe wa Canada bamubwira bati rwose ko Canada ari igihugu cy'amategeko mwazakoze ku buryo mushyiraho itsinda mpuzamahanga ryo kwiga kwihanirwa ry'iriya ndege icyo gihe rero nabyo ntacyo byatanze niba ruwa banditse ku itariki ya
ya gatanu y'ukwa mbere mu 2007 ariko ntacyo byatanze ni nabyo byafashe ubusa. Aha ngaha kandi naho tubonamo ibaruwa ya James Gasana. James Gasana niwe yandikiye uriya mujije ya mucamanza mu Faransa Marc Trévidique. Iyi baruwa ya Gasana ifite ibintu byinshi umuntu yayivugaho, kuko Gasana aravuga ati iyi baruwa Gasana yanditse mu 2012. Ni ibaruwa yo ku itariki ebyiri z'ukwa kane mu 2012. Yayandikiye rero uriya Natalipu na Marc Trévidique. Murabona ko bagiye basiba amagambo amwe n'amwe kugira ngo batamenya wenda ibintu by'amabanga bikeya, burya hari ibyo bagitangaza ko nkiti nubwo basa n'abayizinzitse, ariko wenda umunsi umwe izongera itangire. James Gasana rero muri iyo baruwa ye ndende rwose aravuga ati à ma connaissance aucun militaire de FAR n'avait été formé à l'utilisation des missiles. Je me suis dit que ça n'a pas été jugé très vite. Je suis dit ministre Wingawo, si le Rwanda a été missile, il a été un missile. Il a été un FPL a été un missile, il a été un missile, il a été un missile, il a été un missile, aravuga ati FPL hano indege y'ingabo z'u Rwanda ikoresha iriya misile yitwa Samset ari hano indege ya Habyarimana. Baravuga bati bari bayifite icyo gihe iyo ndege yari igiye mu Mutara, urumva ni intambara yari gitangira ku itariki ya 7 kwezi kwa 2019. Iyo ndege yari igiye mu Mutara nyine kureba ku rugamba uko bimeze, FPL irayihanura. Icyo gihe hapfuyemo umuntu witwa Commandant Augustin Terana, hapfamo n'uwitwa Anatole Havugimana. Hanyuma akavuga ati ku itariki 26 z'ukwezi kwa 10 muri 2019 ati FPL yarongeye ihanura indege yacu ikoreje n'ubundi iriya misile Samset Sam ya 7. Ati iyo helicopter yahanukiye Inyakayaga muri komine Murambi. Ati icyo gihe iyo helicopter yari itwawe n'umuntu witwa Komanda Jacques Kanyamibwa. Icyo gihe yarahiye rwose arashya by'intangarugero, ariko ararokoka ubu ngubu aba mu Bufaransa yarakize. Hanyuma aravuga ati l'hélicoptère était piloté par le commandant Jacques Kanyamibwa, le copilote le capitaine Javat Tuyiringiye et Mor Karisine dans l'épave. Jacques Kanyamibwa nawe yari kumwe n'undi witwa umukopilote we capitaine Javat Tuyiringire, we ngo yahiriyemo, ariko Kanyamibwa yagize Imana ararokoka n'ubu ngubu baramuvuye nawe yari yahiye, ariko yagize harakira. Uriya rero Javat capitaine Tuyiringire Imana yaguyemo. Gasana James arongera akavuga ati ku itariki ya 13 y'ukwezi kwa 2 2023 ati FPL yarongeye ikoresha zira za misile irasa helicopter Ecureuil muri komine Cyeru, yica umupilote umuderevu wayo witwaga Silas Hategekimana, nawe wari ugemuriye ingabo zari ku rugamba muri za Cyeru na za Butaro. Hari James Gasana aravuga ati juge Trévidique we anyeti ukora wayo ukora rute za misile ziriya zahanuye indege zose FPL yari zifite biranagaragara. Kandi na Juge Bruguière nicyo yagezeho. Juge Bruguière yohereje icyo bita komisiyo gatwara mu Burusiya ngo bajye kureba inimero, kuko inimero zarabonetse muzi ko batoraguye ibisigazwa byazo hariya i Masaka. Izo nimero rero baragiye basanga koko, ndetse nabyo Sharon nabyo hari amabaro bashyiramo hano. Baragiye bavugana n'abantu bo mu Burusiya baragenda bareba intwaro zose bari baragurishije, basanga koko izo ntwaro bavuga zaragurishijwe Uganda. Noneho rero Uganda niyo yazihaye FPL. Muri iki gitabo cya Romana kandi tubona mu ibaruwa yo kuri 23 z'ukwezi kwa 10 mu 1998. Ibaruwa rero yanditswe n'imiryango n'abafasha b'abari abasirikare 10 baguye mu Rwanda. Iyi baruwa yabo rero aba babyeyi baribaza bati bati mu nama twakoze yo ku itariki ya 15 y'ukwezi kwa 10 muri 1998 mu 1998 bati twabwiye ko tuzabaha amakuru yerekeranye
n'ibindi bintu tutigeze tumenya uko byagenze bababwira rero ko bashaka kumenya impamvu Lieutenant Rotin aherekejwe n'abakaporo Bassine Bruno Rohel Stéphane Dupont Christophe na Rufevre bagiye muri mission ku Kagera muri parike ya Kagera ku itariki 6 z'ukwezi kwa 4 94 bakavuga bati ibyo ntabwo bisobanutse muzabidusobanurire ikindi cyanatumye babyinabyozaho cyane nuko Colonel Marshall mu byo yandika byose aravuga ati ntababeshye abo bantu bajya muri parike ya Kagera ninge wabategekaga ariko ntabwo nigeze menye igihe bagendeye ati niki bari bagiye gukora ntabwo nkize nabyo rero ni nandi mayobera ari muri biriya byanugwa ry'indege hanyuma tukiri kuri kiriya kibazo cya missile hari baruwa uriya Jean-Pierre Minaberry wari umwe mu baderevu b'indege yatwaraga Habyarimana nawe yaravuze ati FPL ifite missile izatumanura rwose ya nawe ariyo mbabwira nti yakoze ubushakashatsi bwimbitse cyane ahangaha ni baruwa yanditse uriya Jean-Pierre Minaberry yerekana ko FPL yari ifite za missile akavuga ati turimo tubagenda ariko FPL izaturangiza kuko ifite missile hariya muri CND ati sinzi uko bizagenda rwose aravuga ngo avec le FPL au CND c'est-à-dire 1 km y'ikibuga cy'indege ati kandi ukurikije kubona minuar isa naho ihengamiye kuri FPR aravuga ati ngo nusomu kazi certain qu'il y a des missiles SAM 7 et autres qui nous menacent pour le vol du mystère 50 aho ni ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa 2 1994 uriya mu derevu w'indege aravuga ati turabizi rwose nusomu ngo kazi certain ati na mahame turabizi n'ukuri ati FPL ifite missile ati kandi zo missile zizahanurira ndege nta kabuza ati ibyo ngibyo nubwo badufite ati birashoboka murumva rero ko urya nta niya yandi ngo ari buve ntarara mu mubiri bari babizi nuko nyine icyo gihe Habyarimana ajya i Dar es Salaam namo butungu yari yamubwiye ati bazakurangiza ntabwo ariko nibyo bino babwiye Habyarimana yari afite ikibazo gikomeye cyane urumva muri iyo mishyikirano bari bamubwiye bati uje uze mu mishyikirano iteka iyo yangaga nyine abamurwanyaga baravuga bati ntitwababwiye bati ntitwababwiye ko adashaka amahoro bati mwumvise ko adashaka kujya mu mishyikirano yagiye rero nawe aziha ariko ataragaruka wa mugani hanyuma hari indi baruwa nayo nabonye muri iki gitabo cya onana buriya kabara bene nawe yigeze gutumizwa ngo aze asobanure ibyo guhanura iriya ndege ariko arabyanga abona ibaruwa ngo James Kabarebe yigeze gutumizwa James Kabarebe rero abona yarasinye nyine avuga ko adashobora kuza muri iyo ntuza ibaruwa James Kabarebe yayanditse ku itariki y'umunani y'ukwezi kwa 12/2017 yandikira uriya juge Jean-Marc Herbeau niwe wasimbuye Trevidic aramubwira ati nabonye ibaruwa yawe uvuga ko ushaka kugira ngo unyumve umbaze kuri biriya byanurwa by'indege aravuga ati ntabwo nshobora kuza rwose ati wari waramuhaye ko tuzabonana ku itariki ya 14 y'ukwezi kwa itariki ya 14 ukwezi kwa 12/2017 i Paris ati ariko ntabwo nshoboye kuza ati mbwiye bavoka banjye babikubwire ko ntashobora kuza rwose aranga rero hanyuma muri iyo baruwa ngira ngo ibirimo ni byinshi cyane birimo na byinshi ariko ntabwo narangiza ntababwiye iyi baruwa ya Theogene Rudasingwa yakomeje kuvuga ati njyewe nshobora gutanga ubuhamya ku byerekeye ihanurwa ry'indege icyo gihe rero yabajije yandikiye Hillary Clinton amubwira ko yamuha uruhushya akajya kubonana na Juge Trevidic ibyo ni ku itariki ya 31 z'ukwa 12 mu kwezi kwa mbere itariki ya 31 z'ukwezi kwa 12 mu 2012 iyo baruwa rero Rudasingwa aravuga ati ni iyingiyi aravuga ati rwose madamu
ati ukore ku buryo mbona igipapuro cy'urugendo rw'inzira kugira ngo njye kubonana na juge Trevidique mubwira ibyira ibyariya hanurwa ry'indege ariko ndagira ngo iki kintu cyarudasimbwa kuko n'umwe mu bantu bari begereye uri ya president Kagame ndagira ngo turebe Charles Onana icyabivugaho kuko ni ikintu gikomeye cyane kanze mbasomere uko abivuga amaherezo rero teuje no rudasingwa urwandiko rw'inzira rwo kujya mu Faransa yarabonye aragenda hanyuma yarongera rero ngo yandikira juge Trevi amaze kubona urwandiko nyine yandikiye Hillary Clinton amaze kubona urwandiko arongera yandikira juge Trevi dik rwose ati ndashaka kuza kugira ngo ngire icyo mvuga rudasingwa rero ngo yageze i Paris ku itariki 22 z'ukwezi kwa kane mu 2012 niho rero yagiye yumvwa na juge Trevidique na Natalie Pou bari bafatanyije aravuga ati ngiye icyo gihe nari umusivil atari ko nari mu bantu begereye Kagame ati rero no kuvuga ko ibintu byinshi nari mbizi ati ndetse ni byinshi nari nari kumenya cyane cyane ngo ko niwe wari ukurikiye Kanyarengwe kubona rero yarakurikiye Kanyarengwe ngo Kanyarengwe umunsi umwe yaramubwiye ngo nitwe twahanu ngo Kagame yambwiye ko ari we wahanuye indege ngo nitwe twahanuye indege Kanyarengwe ngo yaramubwiye ati Kagame ati yanabibwiye Perezida Pasteur Bizimungu wabaye perezida nyine kuva 94 kugeza mu kwezi kwa gatatu 2002 hanyuma rudasingwa akavuga ati undi muntu wa kabiri wambwiye ko ari Kagame wahanuye indege ati ni Kagame nyine mwenye wabinyibwiriye ati muri mu kwezi kwa gatandatu 94 ati twajyanye i Paris no aravuga ngo muri 90 mu kwezi kwa gatandatu 94 je suis allé à Paris à la tête d'une délégation du FPL pour rencontrer Alain Juppé et d'autres officiels afin de nous opposer à l'opération turquoise. Ati mu kwezi kwa gatandatu 94 ati nayoboye intumwa tugiye Paris tugiye kureba Alain Juppé icyo gihe ni wari ministre w'ubanyi n'amahanga ati dushaka kugira ngo opération turquoise itaza mu Rwanda hanyuma aravuga ati naruhukiye Kampala hanyuma ati mpurayo na Kagame ati dutahana mu modoka imbwo no kuvuga ko bari batashye bagarutse bagiye mu ndacyabo yo kumurindi noneho ngo aramubwira ati noneho reka nkubwire uko misiyo yagenze misiyo mvuyemo mu Faransa uko yagenze ngo Kagame aramubwira ati buretse uzabimbwira ejo noneho ngo igihe abimbwira rero Kagame ngo aramubwira ati twafashe icyemezo cyo kumanurira indege ati nitwe twayimanuye ngo yaramubwiye ati ngo Paul Kagame madi qu'il avait décidé l'attentat parce que il savait qu'Arusha n'allait pas marcher ngo yaramubwiye ati nafashe icyemezo cyo guhanurira indege kubera ko nzi ko amasezerano ya Arusha ntacyo yari kugeraho ngo yaramubwiye ati twebwe iyo tutayimanura kirya gihe ati twari no kwimanura ikindi gihe ati kuko nta kuntu tutari kubikora hanyuma aravuga ati Kagame ubundi ntabwo ari umuntu uvuga cyane ati nanjye kandi nta bibazo namubajije ati kandi ati sinumvaga n'icyo nari kumubaza ati cyo nzi nuko hari abantu bari baroherejwe i Masaka bagombaga kurasa iriya ndege hanyuma akavuga ati na basirikare bari muri CND nibo bateguye rirahanurwa ry'indege hanyuma Kagame yari ku murindi bakagenda bamubwira ngo uko byagenze ikindi avuga nuko rudasingwa avuga ati je sais que les missiles sont venus de Kampala ati zira za missiles zahanuye indege nzi ko zavuye Kampala ati ibyo ndabizi ati zavuye ku murindi hanyuma zizanwa muri CND ati ibyo nabigoye n'aba ofisiye barenze batatu rwose ati bambwira ko nyine ngo hari na projet hari bari barateguye kwica Habyarimana na mbere kose avuga ngo ko kwica Habyarimana bwa mbere ngo bari bavuze ko Habyarimana baguma kumwica igihe bazakurahira muri CND uwo munsi ngo ntibyakunda no aravuga ati je ne sais pas pourquoi son projet n'a pas
n'a pas été mis à exécution. Uwo munsi rero bagiye kurahira mu CNDD muri Bukahabyarimana arahira muri biriya masezerano ya Arusha. Rudasingwa aravuga ati ntiho bari bateganyije kumwica atari ko icyo gihe sinzi impamvu batamwishe. Kandi koko icyo gihe ndabyibuka nari ndimo harimo abasirikare ba FPR benshi mu nzu Habyarimana arahira. Wabonaga abasirikare ba FPR bahagaze bazana nabo bashaka kurasa nuko icyo gihe nta muntu wabitekerezaga ariko urumva nyine ko wenda sinzi cyabakumye mu nkokora nuko bari abantu barindaga Habyarimana hari nabo nuko nabo bari bakaneye kuko nabo wasangaga baje ku bwinshi mbese wasangaga hashaka kubamo intambara abantu bari buzuye icyo cyumba abantu bari kugwamo ari benshi kuko iyo barasana hari harimo abantu benshi cyane abadepite abaminisitiri abambasaderi bagomba kuba baratinye cyane cyane ko hari harimo ambasaderi n'abakibi urumva icyumba cyari cyuzuye bakavuga ati niturasa aha ngaha haragwa abantu benshi cyane kuko urumva ari abo bajepe ba Habyarimana bari bakanuye ari abo ba FPR bari bakanuye hari kuba rero umuvu w'amaraso uteye ubwoba aravuga ati uretse icyo gihe bashakaga kumwica arahira muri CNDD ati ubundi bwa kabiri bashakaga kumwica yagiye ikinihira agiye gusinya amasezerano ati naho bashaka kumutegera mu nzira bakamwica ngira ngo ikinihira ntabwo yagiye icyo gihe amasezerano yasinywe na Ministre Gasana Anastase aravuga ati ikindi bwa gatatu bashaka kumwica bavugaga ko bazamwica avuye mu mujyi atashye iwe Kanombe ku buryo muhanda rero murabona uvuye i Kigali ugiye i Kanombe igihe cyinshi yanyuraga n'umunsi ya CNDD aho inkotanyi zari ziri ariko ngo umunsi bari babivuze ngo ntabwo byabaye ngira ngo hari avuga ati hari igihe habaye ikibunda ntibabona hari ko babona izi mbunda zabo ibintu nk'ibyo urumva rero ko bari bakoze gahunda eshatu zo kwica Habyarimana zose nta n'imwe bakoze iriya y'indege yo guhanura indege na misile niyo yakunze hanyuma aravuga ati amakuru yose nabonye muri bafande bambwiye ati nuko Paul Kagame James Kabarebe James Charles Kayonga na Tom Byabagamba aribo bantu bari muri kiriya gikundi cyo guhanura indege ya Habyarimana ati ikindi kandi nzi nuko twebwe muri FPR twari dufite ikipe bari baratoje yari yaritoje kurashisha misile ati ibyo ngibyo ndabizi rwose ati abo bantu bari bahari kuva intambara igitangira muri 90 ati ndetse twahanuye indege za guverinoma y'u Rwanda icyo gihe ati twakoresheje izo za misile aravuga ati hari umwafande wambwiye ko izo za misile bakoresheje ku itakeshi ya tuzi kwa kane ngo zahiswemo n'uwitwa na General Jacques Nziza ngo niwe wazikuye ku murindi azizana yazikuye Kampala azizana ku murindi Jacques Nziza hanyuma Rudasingwa ngo yabwiye abo bacamanza ba Faransa Marc Trévidic na Nathalie Pou ngo yarababwiye ati ushobora kuzababwira abandi bantu bashobora kubaha ubutumwa atari ko icyangombwa nuko mwabaha mwabaproteja no kuvuga ko mwabarinda ntihagire ubusugire bwabo ntihagire ubuhungabanya rero ngo barabyanga ngo bavuga ko ibyo ngibyo mu mategeko y'u Faransa bitahaba ngo kereka iyo umuntu ngo akoze ngo temoignage sous X ni ukuvuga hari atavuze izina rye barabyanga rero hanyuma ngo Charles Ronana andika ati il en appelle finalement à la conscience de deux magistrats pour que la justice soit rendue sur cet acte de terrorisme aravuga ati narabwiye ngo mukoreshe umutimanama wanyu kugira ngo ubucamanza buzakunde Rudasingwa ngo yarababwiye ati ibi bintu biramutse bifututse byatuma mu Rwanda hatazongera kumeneka amaraso ati byatuma mu Rwanda haba ubwiyunge ndetse n'ibikomere bikavurwa ati byatuma haba ikiraro hagati y'abanyarwanda ndetse n'ubucamanza bugakunda bugasagamba aravuga ati nta yindi nyungu mfitemo uretse iyo kugira ngo mvuge ukuri ati nabaye umwe mu bantu bari bahari ngo j'ai été l'un des principaux artisans du mensonge consistant à accuser les Hutu extrémistes arimo rero agasa n'usaba imbabazi rwose ati nzi ko nabaye umwe mu bantu babacura b'inyuma babeshyeye abahutu benshi
urumva rero ntaho yabahishe. Ibintu byo kundege ni ibintu birebire cyane. Sharon nana yari agashyiramo abantu bitwa ba Jean-Pierre Mugabe nawe muziko ari mu bantu ba mbere banditse ko Kagame ari we wahanuye indege. Muribuka ko yanabivuze agahita ahunga kwiruka nawe. Ibyo byose rero ni igitabo cyawe nana kirimo ibintu byinshi cyane. Ndabashishikariza kugira ngo muzagisome, kuko ntabwo umuntu yavuga ibintu birimo byose ngo azabirangize. Murumva ajya muri zo za nketi uko Juge Burugeri yazitangiye, hakazamo bariya ba Trevidic, hakazamo bariya ba Herbo, hakazamo kugeza mbese ubu ngubu kugeza bavuze bati twabonye iriya nketi nta kigenda nta kirimo. Urumva bageze gutya barayihamba, niko nabivuga. Ariko kuyihamba ntabwo bivuga ko byarangiye, kuko nkuko Sharon anabivuga, yego enquête zarabaye kandi zirahari. Ni ukuvuga rero ko byange bikunde wenda umunsi umwe bazavuga batari ko harya, kuko burya amateka niko bigenza. Inyuma y'imyaka mirongo ingahe, imyaka mirongo irindwi, mirongo inani, bazavuga batari ko hariya twaraswase, twarabyishe. Reka turebe impamvu iyi ndege yahanuwe ngayo nguko. Ararekwa ntashira. Ndabashimiye abankurikira mwese, kandi mbashishikariza kongera gukunda Radio Inkingi. Ngaho umwirirwe. Yari Musabyimana Gaspard.